Ah, non mi sa che la gente. Non è vero che non si può fare niente, non si può fare niente. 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 Non Ehi, David, ngaho mbwira ntambwiye ko ikeneye sari cyashaka kumbwira papa byo asinzi numva ari cyane ushaka ko tuganira gusa nyine hari igengera numva ndagutinye mbazaho ngo hera mbikubwira ariko niba unyemereye kabisa. Ria Rero Papa non va mai a cura curgio Chaka co quasi di Chiranange avamro rugo guave Cascengo guan Chascuma da Kunga Ugoco. Ehi, io ti ci so di Gis. Ehi, te zama twe yo papa. Ntubuza kushaka umugabo. Shaka kuba umugabo kabisa. Okay, nizere ko ubu ngubu umukobwa wamubonye mwaganiriye mwahanye gahunda ukaba ugiye kumbwira ko uzanzanira umukazana hano muri iminsi nkamureba. Sibyo? Kandi nzi ndabiteguye pe. Nyine papa, gusa nyine ndacyabirimo. Ndacyabirimo. Non fa cacciare cubanza, qui qui c'è solo. Namo cobga, urabon. Papa, niente. Ma govira ciamone, zarico. One cereza. Uri, ero David, come vedi. Ho già cubim campavonacari. Owe, io gahonda, ho gomgi quinza, nuhande. Umgira cu, wagon, mugore. Nashi, mani, mnaga, nidi, mnemer, nisce cuba. Non so, già non gioco territi. Nyine harawo dikujyaye ko ntago ntago oye byo tubyihore nabyumvise wowe iyo gahunda wagombye kwinzana ruhande umbwira ko wabonye umugore mwashimanye mwaganiriye mwemeranije kubana n'ese uragira ngo nje kuguteritira koko ariko buraya papa buraya ndakwemera bana munshakira jewe. Non è vero che tu non sei stato in un'altra città. Non è vero che tu non sei stato in un'altra città. Non è vero che tu non sei stato in un'altra città. Non è vero che tu non sei stato in un'altra città. Non è vero che tu non sei stato in un'altra città. Non è vero che tu non sei stato ibintu byararangiye ejo cyangwa ejo bonye nzaza no mukazana bamurebe ugomba kugenda ukashaka umukobwa amara kumubona ukamuzana tukamureba sibyo ariko se none warubatse nene nago ndubaka ariko uzamujyana mu cyari se n'inyoni uzabugurukanye ngo mujye kuba mu kirere anase kare na papa nagira nyine byose nyine muzabimfashemo ushakuba akamugira nawe cyo mu bintu byinshi sibyo d'accordo ushaka umukobwa uruga ugenda uganire nawe numara kuganira ukumva umukunza gukunza sibyo d'accordo uzazongira tunabonye umukobwa mubwire na nyoko hari ari muri vacances aze umuzane tumurebe ku umukobwa nyine ari mwiza gusa wowe wamushimye twebe ntacyo twakongeraho icyo nikiva ibyo kubaka nibyo gushaka uzamucyura tuzabiganiraho nge nawe na nyoko ariko ubutarabona umukobwa ntazagire ntuzongere kunyerereza ngo nicara aha ngaha
urashaka kumbwira ibyo kuntu maze kumuka ushaka ngo kubaka urumva papa sawa wabyumvise nabyumvise akambigerageze kusabira komeye ushaka wanabifashamo cyenda ibyo gutumye no mukazana ibindi n'iki bireba na nyoko n'umuryango sibyo umwana niwe wirambagiza kazana umukobwa akamwerekana bakamushima basi ibindi bagahita bijyamo nk'umubyeyi nk'ababyeyi nk'umuryango sibyo ngaho genda sasa papa cyaba yemwe abahana komera komera ehe yiriwe neza yiriwe komera komera muhu yego yego karabona mwicaye makuru yabura neza ariko rero cha kubesha ni kubi ibyaro ku ibyagiye pe zukuntu usa naso aya mbya ntabwo ari wa mbere ubivuze sana papa byo ariko subundara papa papa arahari ariko aryamye none amukanye ehe noneho mukomangira umugwire ko hari umuntu umushaka reka sinshobora gukangura papa eka uzi nibeshye ngo mukangura yahita arwara umutwe w'igikatu reka da sinakangura papa kurwara umutwe kireka kumangiwe n'umuntu utera umwako naho twebwe no mu muryango wacu eka nta mwako gusa ushatse kuvuga iki yuko reka da sinshobora kumukangura umva ndakubwiye ngo mutegereze akanguka kandi ni wumva urambiwe turi umuryango nguyu amagura gusubiza aho yagukuye nawe ubonye shaho uwo muryango nyereka ariko uzi n'ikindi nimpura nawe nzamubwira ko nta muntu ukurimo ukuntu usa nawe gusa mu maso nagira ngo no ku mutima niko musa ariko umva ndagiye ariko shaho niduhure nzamubwira ko nta mwana yabyaye nta muntu ukurimo rwose nagiye pe umva watinze dore nguyu muryango nguyu aha reka nigende wakubona uko usa gusa yagira ngo niwe musa naho umutima oshe tumuka agenda yawe se sha umva muzehe ubwo uheruka hano nakubajije ikikugenza nta kintu wigeze umbwira uragenzwa n'iki hano si nk'icyo se kingaruye umva rero shaho wa muhungu we naganiriye na so ariko nasanze nta wapi nta kigenda nta jambo nta ki uramubaza ntavuge ubu rero narinje kugira ngo nibura ngize n'amahirwe ndagusanga kugira ngo twiganirire umva muzehe ushobora kundakaza kandi ejo bundi wari ubitangiye kandi undakaje wambona umva vuga ikikugenza arasa ku ntego utsoko genda wa mwakuwa ariko se ubundi wari uzi icyo nkora njyewe nkorera mu rukundo nkora nka kuruwa ruje niyo mpamvu rero nk'ubu ngubu ubishatse nayigukupa ukajya inyishyura buhoro kugeza ubwo uzayamaramo geza aho ngaho muze geza aho masikini nkawe niki wadukupa wowe muri uru rugo uru rugo niki wa niki ufite wowe nta kintu ufite masikini niba uje no gufunguza papa n'umugabo yarihaye ariko rero burya wumvise ngengwa neza nayigukopa rwose ukajya unyishyura buhoro muri iyi minsi kiri kuri iyi si nayiguha rwose ukayibikaho oya njyewe nayisiga irangi ryera nkavanga n'umuhondo ubundi nkashyiraho umusaraba ubundi nkashyiraho n'amapata ukagenda ukayibika ukaba wizigamiye wari wumva umugabo
wagiye kubitsa muri banke iyo yatatswe n'ikibazo byanze bikunzanya rukirayo yari andi yabikije nakubwiye witonde utamugoboka ubwo ubundi ko numva rasa ku ntego niki wowe wankopa nta kindi nkukopa ni Serikeyi isanduka kugira ngo utazagira ikibazo uramutse uvuye ku isi uri umuzimu ukayibikaho umuntu w'umusore cyangwa uri umuzimu uzajya unyishyura make make wigira ikibazo umva haguruka umva nyamayi washyize ngo abadayimoni we harya ngo ntagutera umwaka yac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 y
Ariko muze reka nkubaze ikibazo. Ni kibazo. Uri nyabingi, uri daimoni, uri shitani, uri intumwa ya shitani, uri umusazi, uri gatiki muri ibyo bintu. Ibyo byose ntacyo ndi cyo. Kuki kwa Karoli mutinya urupfu? Kandi twese uko turi kwisi. Ha uzava kwisi atanyuze mu rupfu. Mana nibwo kujyamo hakirika. Tuzo mbanze nkubaze. Yeah. Abavandimwe nta na family ufite ayo masandugu yawe ugenda ubunza ngo ureke yakopa ukagenda ukayabakopa unyumvira ariko uri umwana sha ubuguza abantu maze gukopa amasanduka n'amaraso kandi bose bakanyishura mbere batarapfa nagenda mukajemo hakirikare reka mbanze nkubwire eke simbire ibaze nkanje David umwana mutoya nkanje yego ku buryo tap noneho nkaza kwa shitani nkawe ngo nkopi sanduku umuntu akaza mu rugo ngo dore sanduku ya David yavuga ko ndi muzima cyangwa yavuga ko nasaba yagushima ahubwo kuko witeganyirije ugifite imbaraga ukiriho kugira ngo bihindutse utagira ikibazo yagufa rero reka nkubwire muze umbwire iki hera ku mwana wawe kareka ukurikizeho uwanyuma ntazashingurwa nande umva hera ku mugore wawe nkagaburirwa nande nkarongora nde umva ndapfumbatwa nande ujye kwa sobu kwe wawe ngaturwa nande urwagwa umva nurangiza ujye kwa nyoko bukwe no kwa baramu bawe no kwa ba mwana wawe ntasoni umva kwa Karoli ahubwo nugera kwa Karoli urangiza ushyira akadomo akagenda ahubwo niho kagasaza niho ruhera mu gitondo kare